Yes, muraho kuri sikirine muri kwibonera pastor wanyu ndavuga umukozi w'Imana Soyoyo urakomeye. Yego ndaho kandi ndakomeye. Umeze ute se? Ndashima Uwiteka. Urabona turi ahantu ku mazi hajya ahantu i Rubavu turi ni hehe? Hano ni Rubavu abita ku Gisenyi. Yego none se Soyoyo twatembereye rero twageze ku mazi ahantu Gisenyi. Ese ni iki uzaniye abantu bakurikirana urubuga Izeresu mubanze mwirebe na amazi rwose muyarebe neza ahantu umukozi w'Imana ndavuga Soyoyo aba. Yes, abantu badukurikira kuri Izeresu ikintu mbazaniye mbere na mbere no gushima Imana iby'imirimo myiza igenda dukorera ya buri munsi. Ahari hari igihe twaba tutakiriho tugihumeka umwuka w'abazima ariko Imana iraturinda dore tugiye gusoza umwaka tugihumeka umwuka w'abazima ya. Soyoyo none se ko ndi kubona wananutse umaze iminsi wararwaye bimeze bite? N'abadukurikira kugira ngo basobanurire bumve. Nararwaye ku bantu bakunda kunkurikira kuri Soyoyo official barabizi ko nabibabwiye ndarwaye ariko uko bisa kose ndi kugenda noroherwa kubera ko Imana ikimpagazeho kifiteho umugambi. Ndabona none se duherukana ubwo wazanaga ikiganiro nanjye wumvishe ko nazanye ikiganiro ndi kuvuga ukuntu Imana yarinze abanyarwanda ikarinda n'ibihugu bigiye bidukikije cyane ko usanga harimo ibintu bijyanye n'intambara n'ibindi bibazo by'ibyorezo Imana yagiye iturinda. Ese we Soyoyo kuba dukurikiranye ku rubuga Izeresu ni iki wababwira kubijyanye cyane ko no muri iki gihugu tugiye kwitegura gushima Imana hari igiterane bita shimwa Mana urabizi ko nabivuze nanjye ku rubuga Izeresu hari ikiganiro naba narabivuze. Yego hari ikiganiro nabonye washyizeho kibivugaho ariko nibyo koko tukwiye gushima Imana kubera yuko Imana yaturinze ibintu byinshi cyane muri iki gihugu cyacu, yaturinze intambara, yarinze abantu muri jenoside yarabatabaye ariko ndagira ngo nibutse abantu bakunze kuvuga ngo Mana nuturinda kwicwa cyangwa se nuturinda muri ibi bihe turimo tuzagushima. Ndagira ngo nibutse abo bantu bongere bashima Imana kuko Imana yaturinze ibintu bikomeye cyane. Ku cyumweru cyangwa se ku itariki ni 17 ngira ngo ni hagati aho ngaho muzajye gushima Imana. Utazabona ubushobozi bwo kujya i Kigali uzajya mu cyumba cyawe ushima Imana ya. Ndakeka abantu bazishimira muri stade no ku marayevu televiziyo bizaba biriho ku ma YouTube bizaba biriho. Natwe murabona ko nk'urubuga Izeresu tugerageje kubibutsa ko turi mu kwezi ko gushimira Imana y'ibyo yagiye turinda. Hari n'icyorezo giherutse kuza mu bihugu duhana imbibi tubona kiragiye kuba no mu Rwanda kitaba cyaratugezeho urumva twagashimye Imana. Yego rwose. Cyane ngo nk'abantu badukurikirana ku rubuga Izeresu nagiye mbabwira ko nzajya agenda nzana ibiganiro bigiye bitandukanye. Ubu ndi kumwe n'umuntu wanyu ujya ukunda kunkoresha ibiganiro ndetse nawe akaba afite urubuga. Ese kuri rwa rubuga rwawe waba warabibabwiye ku bakagombye gushima Imana muri ibi bihe turimo? Icyo kiganiro ntabwo ndagitegura ariko ndi gukora icyegeranyo cyabyo mbabwire n'ahantu byaturutse kugira ngo bategure uyu munsi wo kugira ngo bajye bashima Imana. Nzakora icyo cyegeranyo. Reka mbagezeho akatangazo gatonya ku bantu bakunda kudukurikira kuri Izeresu. Ndagira ngo mbatangarize ko muri ino minsi Imana iri gukora, Imana iri kuvugana n'abantu, Imana iri gukora imirimo n'ibitangaza. Jya wiherera usenga Imana yawe, si ngombwa ngo ujye kuvuga uvuze induru kubw'ikibazo ufite. Imana yawe iri muri wowe kandi yarakuremye ikuzi neza kuruta uko wiyizi, sibyo? Ku bantu mudukurikiye Imana irakubwira ngo uru rusengero rwanjye, ntukangize urusengero rwanjye, ntukanywe ibiyobyabwenge, ntukishore mu ngeso mbi, ntukifate uko utari kuko Imana uko yakugize birahagije kandi bizanakunezeza. Byonyine kuba usa n'Imana ni ikintu gikomeye cyane. Ibyo ni byo bintu ukwiye no kuyubahira kubera ko mu byo yakuremeye byose, mu byo yaguteguriye byose muri iyi si ya rurema byose biza bigusanga kuko bigufitiye umumaro. Ntabwo ukwiye kwiyandarika ngo ufate uko utari kubera yuko Imana iri kukubaha kandi uri umurama w'Imana ya.
uravuze ngo Imana umuntu usenga ntabwo yakagombye kujya mu biyobyabwenge kandi natwe muri iki gihugu cyacu tubarizwamo twigize tubyumva ko ibintu by'ibiyobyabwenge by'ibisindisha bituma abantu banywa bagapfa. Ubivuzeho urabinyibutse. Wabonye ukuntu bavanyeho biriya biyoga bita ngo ni ibyuma, biriya bintu byari byarazengereje abantu barishwe nabyo, impyiko zirwaye, imitima irwaye. Ikindi kintu bagomba kurebaho, ziriya nzoga za turbo king nazo bazazirebeho, kuko iyo umuntu azinyweye umutima urasimbuka. Niyo mpamvu rero rwose abantu musenga mwubaha Imana, mujye musenga Imana, muyubahe, mwirinde ikintu cyakwangiza imibiri yanyu, kuko imibiri yanyu ni insengero z'Uwiteka. Tukiri aho ku kiyobyabwenge rero abantu benshi bagiye babigwanya. Natwe ku rubuga rwacu Zereyesu twagiye tubibwira abantu ko kunywa ibiyobyabwenge atari byo, kunywa ibintu bisindisha atari byo, kunywa ibintu bituma ubwenge bwawe butakara. Buriya ngo n'abantu ngo ku bahanga njye nabivuzeho ko ngo mu marabo bari kugenda bapima nk'abantu b'abasore b'urubyiruko, bagasanga bararwaye amaso kubera ibiyobyabwenge, bagasanga bararwaye amaso kubera kunywa ibisindisha, bagasanga nta mbaraga bakigira cyane, ngo no gutera akabariro ku bagabo bamwe na bamwe biri kubananira kubera iki? Ibiyobyabwenge. Rero ku kiyobyabwenge ubivuzeho numva nawe urakomerekeje. Hari akantu wibukije, dushimira n'iyi leta yacu y'ubumwe idutekerereza ibyo bintu by'ibiyobyabwenge biba bishaka kutuvutsa ubugingo. Urabizi ko iyo ibintu by'intambara hari ibintu bagiye bashaka kutuvutsa ubuzima, leta yacu ikabigwanya. Bagiye n'ibyo biyobyabwenge byari bishatse gutuma abanyarwanda bamwe na bamwe hato na hato kumva ngo abantu bapfuye. Ese Soyoyo niwe ntiwayishima leta yacu? Nayishima cyane, kuko mu mujyi wa Kigali ubu bamaze kubarura inzoga amakarito miliyoni 200. Nibyo byari kujya mu buzima bw'abantu rero bagapfa. Babaruye miliyoni 200 z'amacupa. Urukumva bari gupfa. Kandi baracyakomeje no mu tundi turere tugiye dutandukanye kugira ngo barusheho guhashya ibyo biyobyabwenge byabasa abantu. Ariko nkongera nkibaza, kuki leta ibyo bintu hashize imyaka igera kuri 15 izo nzoga ziri kunyobwa? Ubundi ntago icyo gihe bari bagapimye ibyo biyobyabwenge ko bitemewe cyangwa se ko byica ubuzima bw'abantu. Urabona twese yoyo nkatwe dukunda kwamamaza inkuru za Yesu, ubundi tugenda tubwira abantu ati kunywa ibiyobyabwenge. None se ku itabi ryanditseho ngo ririca, hari abantu barinywa kandi ubona basobanutse. Hari umuntu wabajije umuyobozi, aramubwira ati se kuki muciza inzoga, itabi ryo ntago muyobewe ko ryica naryo kandi byanditseho? Umuyobozi yaramusubije ati twebwe dukora ibintu tubona byarenze kamere y'abantu cyangwa se birimo byica umubare mwinshi. Urumva ubwo kamere yari imaze kurenga rwose, byari bigeze kure. Ubwo rero itabi barabaruye basanga itabi ntabwo riri ku kigero kiri hejuru cyo kwica umuntu, cyo kwica abantu. Barebye basanga umuntu urinywa itabi ntabwo bicuruzwa cyane izo nzoga. Niyo mpamvu barebye rero basanga inzoga nizo zica cyane kuruta itabi. Ubwo rero inzoga arizo babanza gukura, ariko umubare uzamutse ku itabi naryo barica. Bishatse kuvuga ko yuko rero leta yacu ikidutekerereza igatuma tubaho, igatuma tugira ubuzima bwiza. Yubahwe pe, kuko idutekerereza ubuzima. Bantu mudukurikirana ku rubuga Zereyesu, twari tuzanye ikiganiro. Murabona ko turi ahantu ku mazi, mwirebere neza. N'uyu muhungu yaraje tuje kuri iki kiganiro, reka agiye kubabwira ikiganiro gitumye tuza ahangaha, ubundi dusoze ikiganiro. Reka dushimire Imana mbere na mbere yaduhaye leta nziza ibasha kuturinda ibyo byorezo. Ariko abasore bari barashize byo, ariko kuva numvishe yuko bari no gupima abasore babaswe n'inzoga bakabajyana niba ari rehab, niba ari he kubagorora no kubapima ngo bakize iyo myanda iri mu mibiri. Nizo ndwara batewe n'izo nzoga bazibavura. Bivuze. Ikindi numvishe izindi ngamba zihari, nuko n'umuturage ugerageza kugura iyo nzoga nubwo yaba yayiguze make, yaguraga 16,000 akayigura 6 akajya kuyibika mu nzu ye. Hariho yuko leta iri kuvuga yuko icyo gihe nibagufata warayibitse mu nzu, yifite mu nzu, uzajya unywaho gake gake, bazajya bagufata bagufunge baguce n'amande. Urukumva kuntu ibintu bikaka.
So rero ikiganiro cyacu reka tukigarukiriza hano. Mu by'ukuri ukomeze wirinde nanjye nirinde, tubere ijisho rya mugenzi wacu kugira ngo tubashe guhashya ibiyobyabwenge. Abantu mujya mudukurikira ku rubuga Yesu rero uyu ni umusore nawe ashatse urugo vuba, urumva nk'abasore bagenzi bawe n'icyo wababwira ko nabo bavuze icyo nababwira abasore bagenzi banjye nako ntabwo nyiri bagenzi babo, nge ndi umugabo iminsi mike ndaba nabyaye. So icyo nagira abasore bagenzi banjye ku ntambwe nateye nabo bayitera birashoboka, ariko byose bituruka muri wowe, ntabwo bizava hanze, ntabwo bizava muri mugenzi wawe, bizava muri wowe ku myanzuro yawe no ku gisubizo cyawe. Urabona rero umusore agiye muri ibyo by'ibiyobyabwenge byo kunywa amayoga, ntabwo urugo nk'uko nawe ubwubatse ntiyaba akibwubatse, kuko no gutera akabariro yarashatse uwo mugeni ntabwo yaba akibishoboye, kuko no gucira inshuro urugo rwe ntabwo yaba akibishoboye. Ku rubuga Yesu rero tugenda tuzana ibiganiro bigiye bitandukanye, ariko tukabashishikariza inkuru zijyanye no gusenga. Ubu rero twari tuzanye ikiganiro kuri musore ubaha Imana, musore kunda gusenga cyane, ko umusore mugenzi wanyu uri kuva mu busore ubu ngubu uri kuba umupapa yaraje azanye ikiganiro tugikoreye ku mazi gishishikariza abasore gusenga, ariko n'abanyeshuri muri iyi minsi baracyari muri vakansi. Rero cyari kiri kuvuga bakomeze bitwararike bitware neza, leta yacu iratureberera, n'Imana yacu yo mu ijuru iraduhagarariye, ituri hejuru, ntacyo tuzaba tuyizeye. Turashima, ni mugire amahoro, mugire urukundo, mugire kubana na bagenzi banyu neza amahoro. Ngaho Soyoyo basezere, unababwira unabibutsa no ku rundi rubuga rwawe, cyane ko aha kwari ku rubuga Izere Yesu. Kuri Soyoyo TV ikintu tubagezaho mbere na mbere, tubagezaho ibyegeranyo tugenda dukura hirya no hino, muzagenda nimunsura muzabyumva, kandi nawe ntukazajya ugenda udateye komenti kugira ngo ujye umbwira ati ibi bintu byawe nabikunze ndakujoyininze. Sawa rero ndabakunda cyane, abavandimwe mujya mudukurikirana ku rubuga rwacu Izere Yesu. Rero umuvandimwe aragiye aza, twe tuzanye ibiganiro aha ku mazi, reka basezere, nimugire amahoro, ibiganiro bizagaruka. Bye bye.